Barazinyaga, bica abantu, turahunga. Kandi intambara ya kabiri iyo Murere ntiyigeze ishira, n'uyu munsi niyo muri dukurikiye. Kandi turazira kuko dutunze, tukazira kuko ngo dusa neza, bakaba bakazatubeshyira ngo tuzatubashingira ibyo, tukabisira kandi bishe abantu, nabo bakica abagore bafite babo, ari abana bacu, bakabica. Ibyo twarabibonye. Ubu tugiye kuganira ijambo ry'Imana, tuvuga muri ibyo cyane. Tugira amateka menshi twubwira abana bacu batabizi. Jewe n'ubu mpagaze aha ngaha, umutima wanjye iyo ndyamye ntekereza Kongo, iyo nicuye ntekereza Kongo, iyo ngenda mu nzira ntekereza Kongo. Ibyiza bya Kongo, habe n'imbuto z'ibiti zaho zogutunga umwaka wose. Kuri ubwo rero tukaba dushimye Imana yaduhaye ihumure mu ijambo ryayo. Turasoma ijambo ry'Imana. Ijambo ry'Imana tugiye gusoma hano, uyu munsi turaganira iby'Imana yanga, turavuga iby'Imana yanga. Kandi iby'Imana yanga nawe ubyiyumvemo, niwumva uri muri ibyo ubivemo, uje mu by'Imana ikunda. Imana yanga ibintu bibi, ntabwo yanga ibintu byiza. Turasoma hano mu gitabo cy'Imigani, ibice ni 6 n'umurongo wa 12. Imigani ibice 6, umurongo wa 12. Ibi tugiye gusoma rero, uze ubishyira muri agatorwasi, ubishyire mu nterahamwe zadurumbanije igihugu cyacu, zikadukura mu byacu, tugahungira kwa Gatorwasa hariya mu Burundi, nawe akaduhinduka akatwica. Ibi tugiye gusoma Imana iracyanga, kandi ntabwo bagira abana, n'uyu munsi iracyabana, ntabwo ibakunda na buke. Nidusoma kuko ibakunda hano, izoba ibakunda, kandi nidusoma kuko ibanga, izoba ibanga. Si cyo izoba ibivuze, ahubwo ni ijambo ry'Imana rihamije. Amen, amen. Dusome rero iby'Imana yanga, ni wo mutwe w'ijambo. Umuntu w'ikiburaburyo, umuntu w'inkozi y'ibibi. Murumva Agatorwasa yakoze igitangaza, yabaye ikiburaburyo, yica impunzi zamuhungiyeho, ntiyasakira ngo azigaburire, kuko HCR yakiriye mwebwe abari hano, twebwe abari hano uyu munsi, bitugiriye neza. Iwabo kubagirira neza, aba ikiburaburyo, abagirira nabi. Ho niwe ugendana umunwa ugoreka, akicirana amaso, akavugisha ibirenge bye. Ibirenge by'uyu mugabo byamanutse aho gukiza abantu, bija kubica, birabarimbura. N'akanwa kiwe kavuga iby'ubugoryi, ahorana imigambi yo gukora ibibi, akabiba ibiteranya. Nicyo gituma amakuba ye azamutungura, azavunika.